Amahoro amahoro, amazina yanjye nitwa Gatera Titien, aba ntuye Kimirongo. Yego, rero ngiye kubabwira mu ncamake ubuhamya bwanjye, ndavuga aho Imana yankuye, hanyuma n'icyo yakoresheje n'uburyo yabikozemo kugira ngo mbe uwo ndi ubu ngubu. Mbere na mbere, yewe uhereye mu buto bwanjye muryango aho nakuriye bari abantu nyine badakomeye ku bintu by'Imana cyane. Twasengeraga mu Bakatolike kuko niho hantu mbere na mbere hari hafi kuri twebwe mu rugo. Rero twakundaga kujyayo tukiri bato, hanyuma kujya nyine kari akanya keza ko guhura n'inshuti zanjye tugakina. Twasengeraga kuba Jesuite Kimironko, hari pasiparume kuriho twajyaga n'abandi bana tugakina, hanyuma nyine abasenga barangiza tugataha ngo ubuzima mbubamo nyine nzi kwego hari Imana, ariko ntabwo byari binkozeho. Ni nk'uko byo ari amakuru nk'undi wese yayahabwa, bahubwo ubuzima nyine. Hanyuma iby'Imana bitankozeho ntazi ibyari byo, nibwo ngejeje nk'imyaka ngira ngo 9, nibwo mu rugo baje kumbwira ngo ntangire kwiga ibintu by'umubatizo ngo mbatizwe, ariko nyuma ntibyaje gukunda kuko nahise mva mu Rwanda njya muri Uganda aho nongeye gukomereza amashuri. Rero ngenda ntize, hanyuma ngiye Uganda ndagenda mbayo ndiga. Nabwo ikigo nagiyemo cyari ikigo cy'Abakatolike, ku cyumweru twajya tujya gusenga biraho ngaho nyine, ariko twakundi muri interina babajyana gusenga atari uko mubishaka cyangwa mutabishaka, nyine ni itegeko muba mubizi. Nk'uko kujya mu gitondo kubyo kujya kwiga nta n'umwe wabigishaho inama, nako no kujya gusenga mwagombaga kubyuka n'amasaha ahubwo ntabacike, bakabajyana babahaye umuntu baherekeza mugatahana. None rero uko niko nabayeho, hanyuma no mu gihe runaka nzana kwiyamamaza kuba umureligious prefect, nzabarana ntora mbawe, ariko nabyo ntabwo narinzi ibyo ari byo, kuko ari ukwiyamamaza kugira ngo mbe umuyobozi, ntangire nambaye itayi mu kigo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mbaho gutyo bari banzi kuri icyo ngicyo, kindi bazi yuko ndi umwana utsinda cyane mu ishuri aho Uganda nyine, uhereye aho nagiriyeyo kubigenda viriyeyo nakundaga gutsinda nka umwana wa mbere utsinda cyane, ariko nyine bikagarukira aho ngaho. Hanyuma ku gutsinda kwanjye nyine numvaga n'undi nta wundi mikesha ari Imana, kuko njya mbyibuka hari igihe twajyaga muri break nkajya muri dormitories nkafukama nkasenga Imana nkayisaba amanota ibintu nk'ibyo. Ariko nyine ntarabawe ikimana ari cyo nkumva Imana nyine ni provider wanjye, ni igikoresho cyanjye nkwiriye kugana nkagisaba kikankorera ibyo nshaka. Nuko nyine mba muri ubwo buzima, navuga yuko nyine nari mbayeho nk'abandi bana ntaraba introduced ku bubi bwanjye, ariko nabwo nyine nakomeza kwibonaho bubi nkakomeza kwibonaho ibyaha, ariko kubyibonaho sinavuga ngo nabyibonagaho ngo mbe guilty, numvaga nyine ari ibintu bisanzwe n'abandi bana nibyo bagira. Mbaho muri ubwo buzima, hanyuma nza kuvayo muri Uganda, nza kuvayo muri 2012, hanyuma 2013 nyine nza ahangaha mu Rwanda nkomeza amashuri, nabwo njya mu kigo cy'Abakatolike. Yoho njyayo nyine naho ndakomeza ndiga nkajya ntsinda cyane, ndi umwana nyine bavuga ngo ni umwana w'icyitegererezo mu kigo. Mbaho gutyo nyine, naho nta kindi nyine kintu hari umwanya usibye kwiga gusa, wenda ku ruhande no kuganira n'inshuti, ariko ibyo ntabwo byaga binkozeho, ko ari ukwiga gusobanurira abanyeshuri muri ubwo buzima nyine muri iyo sako. Hanyuma ku cyumweru nyine hari Nyamata ku kigo cyitwaga Montfort, nabwo tukajya gusenga kuri kiliziya tugataha ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma kubw'impamvu zitandukanye icyo kigo ntabwo naje kugikomezaho, naje kukivaho.
njya ahitwa Don Bosco njye 2014 hanyuma ngiyeyo niho navuga yuko natangiye kubona n'uwundi we mu by'ukuri nagiye nyine ndi wa mwana wundi ukomeje kwiga nta kindi kintu kindangaza ariko icyo kigo nangiyemo cyo ku byerekeye imyifatire n'ukuntu abantu babaho navuga yuko abantu icyo kigo nyine cyarimo n'abyita ibirara sinzi niyo sansi nabyitamo nk'uko muri kino gihe bamwe babita ibirara abandi bakabita abana bitwararika ariko aho nari ngiyeho ugereranyije n'ibindi bigo nagiyemo niho navuga ko hano natangiye kubona ibintu bishya abasore n'abakobwa bakundana abantu batoroka ibigo abantu banywa inzoga ibyo ngibyo nanjye nyine nkabibona nk'ibintu bishya kuri njye nkaba excited kuri byo nkibaza ati se bimeze bite ya rero nibwo nanjye natangiye kuzajya n'indulginga muri byo ndabyibuka nza kugira umukobwa dukundana aho ngaho ku ishuri birakomera cyane abarimu bakajya bahamagara ati Titien wari umwana w'umuhanga watsindaga none dore ibintu utangiye kujyamo nta mu barimu nzi nibuka nta n'umwe utarampamagaye bambwiye ati nyamureka bino bintu bivemo ugiye gutuma utsindwa ugiye gutuma usubira inyuma dore ari umwana mwiza ariko nabyumva nkumva n'abantu barwanya nkumva n'abantu bashaka kumbuza ubuzima bwiza nari ntangiye kubamo kuba mfite umusheri ku ishuri ibyo nyine nkumva barambangamiye ya performance yanjye igenda igabanyuka n'ubwo nyine nakomeje kuzajya mba uwa mbere ku ishuri ariko urumva ni kwa kundi usanga undi abana mwigana batari competitive cyane ariko byo mbona decline mu manota kwiga nabyo kwiga simbiha umwanya cyane bakafaza no kugira aho bantuma ababyeyi ndabazana nabyo bigenda gutyo noneho uko bwiraga n'uko bukina ko narushagaho noneho navuga kuba ikigenge kuba ikirara muri izo tams ntangira kwiboho nyine nanataha ababyeyi mu by'ukuri akabona ko nahindutse nkava mu rugo mu gitondo nkagaruka nijoro bwije ntibazi aho nagiye ubwo nabaga nagiye mu bindi bintu nyine biri aho by'ingeso mbi ubwo buzima nibwo nabayemo hanyuma icyo kigo nza kukivaho nkora national exams ndatsinda bama kujya kwiga kuri LDK naho ntago nagiye mvuga ngo ngiye kwiga ukuvuga ngo noneho mbonywe ahantu heza ngiye kujya ngiye kwiga ngiye gufatanya n'abandi bana nzi ko bazi ubwenge turushaho kungurana ubumenyi njye ntago aricyo cyanjyanyeyo ahubwo nagiye mvuga ati noneho iyi ni platifomu nziza mbonye yo kuba umusitari ni platifomu nziza mbonye yo ku exercising ubunyabyaha bwanjye yo kumenyekana yo kuba famous n'ibindi byose iyo niyo kintu cyitangiye muri LDK n'abantu banzi muri LDK mu wa kane babinziho naje mfite inyogosho bageraga ibintu bya outbust ubanza bavuga amakuru yaranze icyumweru bakajya bavuga ati umwana ufite ngo best school haircut ubwo ni inyogosho nabaga nashyizeho nyine mu ishuri banzi hari njye ujyana abana mu mashuti hari njye ujyana abana mu kwifotoza hari njye ujyana abana mu tubyiniro n'ibindi byinshi cyane nyine ari uko navuga ko nari ntangiye kubaho deka kwiga byo biragenda biranga ntangira noneho kuba imyanya ntigeze mbaho mu buzima bwanjye ku buryo na biyoti natinyaga kwitahana kuko nibwo nari ntangiye kubona umwanya ntari nzi ntanatekereza ko mu buzima bwanjye yabaho ndatsindwa bakajya abantu ababyeyi baho muri ubwo buzima nyine ariko icyo njya nibuka ni uko nari mfite mama wanjye ni umuntu nyine w'umunyedini tanera kwa Gitwaza yari umuntu nyine wahora aguza karira cyane akamwe ati se mwana wanjye ibi noneho wabivuyemo reba Imana aho yagukuye reba Imana aho yakugejeje akambwira ibintu byinshi cyane akanarira nkumva nyine ndamubabaje ku ruhande rwanjye ureba umuntu nakundaga umubyeyi wanjye mama rero nkumva ibyo ndi gukora rwose ntago ari byo ya rero mu by'ukuri ku ruhande rumwe nkumva mbaye guilt ariko ku rundi ruhande nkumva se ubuzima bwo kwinezeza bwanjye ntabwo nabureka nkumva inshuti nkumva kampani namaze creating naba nyitengushye abantu bose nari maze kugira inshuti abantu twe tumaze iminsi dusohokana nyine nkumva ntabwo ndi ready ku giving up rwose mu nyabyaha bwanjye ya rero mbaho muri ubwo buzima nyine struggling ariko nundi nkakomeza nkibera mu byaha byanjye ndi umubeshyi ndi umwibone n'ibintu byinshi pe
nyine aho ngaho umuntu ari unzi kuri kona koko a depraved person ari we tise ukuri. Hanyuma rero umwaka 2017 ni 2016 banze irimo kurangira ubwo bajyaga bagira ibintu byo gutoranga abayobozi. Hanyuma mbere yaho nubwo nabaga muri ibyo bintu hari udufamiye two muri scripture niyo najyaga njyamo, hari yitwaga Nehemiah ya Heroes hajyamo, nko kuvuga ati ntabwo wajya mu bintu by'isi gusa, reka ushake no kujya mu bintu by'Imana gakenya. Ibyo ni ibintu tumenyere nyine, ukaba n'umuntu gira posting amafoto yambaye ubusa ariko ukabona na post ya nyuma ashizeho nka Bible verse, nanjye nuko nyine avuga ati ntaryoheje mu byiza ariko reka nshiro n'aka element ko kubaha Imana. Ako niko rero natangiye kuzajya njya muri izo group za Nehemiah bakama ijambo nkababeshyabeshya nyine, kuko nabo be bapfuye nabo ntabwo bazi ukuri, bari abanyedini nkababeshyabeshya nkababwira utuntu nyine twiza abiri ku buryo nari ndi umwana w'Imana ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero baza gutora abayobozi, batuye abayobozi, ikintu cyantangaje, bampaye inshingano nyinshi, bangira umurongo ukuriye korari, bangira ngo umudadi ngo ukuriye famiye ngo ufite abana ukuriye kurira ngo mu by'umwuka, bangira umuasha, bangira nyine ibintu byinshi kabisa. Nanjye basi abantu barabona ari cyo muntu qualified kuko ari bino bintu ntibanzi ntibazi ubuzima bwanjye, birantangaza. Ariko by then be bafite icyo bita bavugaga ngo nyine ngo ntabwo Imana ihamagara abakomeye ngahubwo ngo ikomeza abo yahamagaye. Iyo yari impamvu yo kujustifyinga gufata umuntu nkanjye bazi ko ari mubi bakamushaka mu nshingano nk'izi, kuba ngo ntabwo nkomeye, yego Imana ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ngo ikomeza abo yahamagaye. Bakama ingero nk'iza Pawulo, uburyo bwarwanyaga itorero, uburyo ari mubi, ariko Imana ikaza kumutoranya ikaba yaramukoresheje imirimo ikomeye iruta n'izindi ntumwa. Nanjye ni ukuntu nimubwo uburyo bantoyemo. Bakimara kuntora rero navuga yuko ubuzima bwanjye bwahise busa nk'ubuhindutse, umutima wanjye nagize ikintu cy'icyoba kuko numvaga nashoboraga kuba naba umunyabyaha nkakora ingeso mbi zose ariko ntitwe umukozi w'Imana. Ariko nkavuga ati noneho aho mariye kwitwa umukozi w'Imana nkakora bino bintu, numvaga Imana ishobora kwita imbonera nk'umuriro mu ijuru ukaza ukantwika pe. Ibyo bintera ubwoba, bintera ubwoba cyane. Njye nibuka mbatsimbije inshingano habayeho moment kubwo impamvu z'umwanya ntabwo nayivuga yo gutuma njya muri za night clubs zimwe navuze mbere ko nakundaga kujyayo njyanye n'inshuti zanjye. Iyo moment reza kubaho ku buryo ntari kwikwepa, nagombaga kujyayo kuko impamvu za pressure z'inshuti zanjye n'ibiki byinshi. Rero mu by'ukuri uwo munsi wari umunsi ukomeye kuri njye, ndavuga nti noneho ko mbaye umukozi w'Imana ngiye kujya night club, bintu nkumva biri kwitugira mu mutima wanjye. Ariko icyo nibuka icyo gihe ni uko nakoranye indahiro n'Imana mu mutima pe, ndavuga ati Imana noneho uyu munsi njya muri night club ntunyice nkavayo amahoro, I will never go back, sindonjya gusubirayo. Iryo joro nagiye muri night club n'inshuti zanjye nta mvayo mvuze nti noneho ndakarabye sinzongera birarangiye. Noneho nibwo ubuzima bwanjye bwahindutse, tisya wundi noneho utandukanye n'uwo yari ariwe. Ndagenda niyogoshesha umusatsi nkumaraho imyenda, nakajya nambara imyenda ya pacanga minini, inshuti ndazihindura, mva muri za erije nabagamo, inshuti zirahinduka totali. Nkajya mbwira abo twasiganaga ati break time nigera muze mu ndebe saa yine, nkajya mu mafamiye ayo ngayo nabagaga y'Imana saa sita ntajya mu byitwa burning ngo kwari ugusenga. Nyuma y'amasomo saa 11 nabwo nabaga mfite kujya gukoresha abana amarepetisiyo mu kuririmba cyangwa nkajya kwiherera ahantu hari hafi y'urutoki tukajya gusenga. Ubwo bwatangiye ku buzima bwanjye mba umunyedini, noneho nsohotse mba introduced mu byumba by'amasengesho, mba umuntu wo mu byumba by'amasengesho, nkajya nirirwa njya kwigisha mu byumba by'amasengesho, nkajya mu butayu nkajya gusenga, naririzaga. Icyo nibuka cyo ni uko nigeze no gutakaza ibicumi, nigeze gutakaza ibicumi mu gihe kitarenze amezi abiri ubanze kubera gusenga gusa. Ndashaka kuba umuntu spiritual nkuko nyine nabonaga ba Benin bande bose, mba nyine umuntu utandukanye pe,
ku ishuri amasomo yajya gutangira nkajya imbere y'abanyeshuri nkabasengesha kuri asembo nkajya imbere nkafata mikoro nkasenga ku cyumweru nkaririmba nkameka ngashobora yuko nimba ndirimbye ndibuze gusarara nkumva iyo nasaraye nibwo nakoreye Imana mba mu bintu byinshi njya muri za bene kora ngo ngiye ngo ushaka umwuka w'Imana ngo uburyo navuga mu ndimi nyine ibyo byo ngiye kubivuga nabivuga umwanya muremure ariko nageze kuri climax yo kuvuga noneho mbaye umunyedini pe mama wanjye noneho bashishikariza ibintu byo kuba umunyedini nawe agera harambwira ngo urakabije bakajya babwira umupasiteri twabanaga mu cyumba cy'amasengesho ngazangira inama mbwira uburyo nkabije noneho undekere gusenga ngo Imana yaranyumvishe nkumva nawe noneho atangiye kunsubiza inyuma nyine ngeraho n'abitwa abanyedini bakambona noneho nakabije pe aho umunyedini avuga ati nyamuneka noneho wowe wakabije nkajya mbabwira ibintu bakumva ntabwo byumvikana nyine bakumva uburyo nakabije mbaho gutyo pe mbaho gutyo mbaho ndi umuntu uri miserable byose nkabikora ariko nkakomeza nkibona h'ibyaha nubwo hari ibyagendaga nyine bivaho ariko n'undi nkakomeza nkabona ndacyari sinful mbaho nyine mu by'ukuri numva very really ndarushye sinaryamaga kuryama nabwo nabyukaga nirukaga njya gusenga mbaho gutyo pe hanyuma mwaka 2017 ndimo kugenda nkatinga ibintu short kugira ngo umwanya utaba munini cyane 2017 nibwo hari umuvandimwe waje nakwiye ari ku ishuri atuganiriza ubutumwa bwiza yaratubwiye ati mfite inyigisho nshaka kubaha ngo zizatwara nimba nibuka neza yatubwiye nimba zizatwara ibyumweru bibiri ngo umuntu waboneka azajyaza rero njyewe bitewe na positions nari mfite numvaga ndi umukozi w'Imana okay I have to go there ngomba kumva iyo nyigisho yawe nanjye nzabona ibyo nzajya mbwira abana banjye nyobonye mu buryo bw'umwuka uko niko nagiyeyo nyine umuvandimwe njya nibuka n'ibindi yatwigishije ndacyafite umukano wa notebook yarabanje atwigisha total depravity atwigisha justification atwigisha sanctification atwigisha assurance of salvation atwigisha glorification ibyo bintu ntibyumva numvaga ari ubwa mbere mbyumvishe mu buzima bwanjye numvaga ntari nsanzwe mbizi narazengutse insengero nyinshi n'ibyumba ariko ntabwo nari narakabyumvishe I was used ku muntu wasaga akatubwira Bible verse agafunga bibiri akaza akatubwira ibyo ashaka akatubwira prosperity akatubwira ko Imana itubwiye ariko mbona umuntu ari kuvuga ibintu biri muri Bible consistently use scriptures ibyo bintu birantangaza cyane anyereka uburyo ndi umunyabyaha bwanjye bukomoka kuri Adamu atari ikintu nzanye magingo aya ngaya cyangwa atari ikintu kinyadutsweho n'inshuti cyangwa ikindi cyose anyere ku buryo Christ wenyine ari wenyine wampuza n'Imana ari wenyine watuma nemerwa regardless ibyo nakora byose anyere ku buryo ndamutse nizeye koko uwo murimo ugakorwa muri njye ntashobora gutakaza agakiza kuko n'Imana ikarinda ibyo ni shocking umutima wanjye mba excited ariko ntawe nyize mba excited cyane kuko icyo nibuka nuko uwo munsi ntabwo nahise nizera ariko icyo nahamya cyo nuko iryo jambo cyangwa iyo mbuto yabibwiye umutima wanjye atangiye gusa nk'aho itangiye kumera itangiye gukura muri njyewe impamvu ni izi nuko aho nasohokeye nkajya muri bya byumba natangiye kumva ibintu bavuga nkumva ntabwo rwose ndi kwemeranya nabyo prosperity yo kumva noneho barimo barabeshya abantu tutari kumva sinshaka kubyumva bampakanye ko kuvuga icyo nyanibuka nashidikanyaho nuko nakunda kuvuga umurongo wa 2 Corinthians chapter 5 verse 21 niwe nakundaga kwigishaho cyane abantu barabibura bati tese kumbe n'ibintu byahindutse nta muriro ugifite buri mwanya uri kuvuga ibyo kwihana no kwizera nyine njya nibuka izo comments bakundaga gutera njya nibuka yuko icyo gihe Imana yari itangiye gukora umurimo muri njyewe hanyuma nza kuva muri ibyo byombo by'amasengesho ahitwa Foursquare murahaza benshi Foursquare yagiye nayo nkumva ibintu byaho sindi kubyumva nyine nkumva ibintu bari kuvuga sindi guhuza nabyo nari ntaraba umuntu uri macuwa nanjye nyine nkiyobagurika mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko what I really knew ni uko nothing can save a person nta kintu cyakiza umuntu usibye Christ kandi nkumva mu mutima wanjye nta kindi cyonyine umuntu akwiriye kumva usibye Christ
kuko ari wenyine muti w'abantu. Rero aho foswe naho tuza kunaniranwa kubera ko nabonaga basimbuka gusa babyina, ariko nabwo kumva umuntu uvuze Kristo nkumva umunezero uranyishe, to some extent nkanarira cyane nkumva ibyishimo n'umunezero biranyishe. Byo ni ukumva Christ, kumva n'icyo yakoze ku musaraba, icyo kintu niyo nabaga nsinzira ngira ngo nahitaga nkanguka, kuko numvaga ari ikintu nyine kiri refreshing, numvaga ari cyo kintu cy'ukuri nyine. Rero aho ngaho it was between 2017 and 2018. Mu by'ukuri sinabwa ngo uyu munsi nibwo umwami yanzuriyeho, ariko within that period nibwo natangiye kubona transformation, nibwo natangiye umutima wanjye kwemeranya yuko nta kindi cyankiza usibye Kristo wenyine, ko nta kindi kintu abantu bakwiriye kumva usibye icyo Kristo yakoze ku musaraba, aho icyo yari gishobora guhesha umuntu gukizwa. Ibyo ndabimenya, ibyo ngibyo kuko n'ubuzima bwanjye bugenda bunyereka yuko nagiye mbizera, ariko nyine kutagira church, kutagira abera, kutagira abavandimwe, nta nyifite izindi doctrines mpoldinzeho zitari z'ukuri, n'inkiyobaguritse pe ntaragira umucyo mwinshi ku byerekeye ukuri kw'Imana muri Bibiliya. Ariko nyine umwigisho w'inyuma nkajya mbasha kumwumva no kumrealizing, nubwo ntabaga mfite ibyanditswe byinshi, ariko ikintu cy'ubutumwa bwiza nicyo namenyeragaho yuko uyu muntu ari mwene data cyangwa atari mwene data, kavuga iby'ukuri cyangwa atavuga iby'ukuri. Rero foswe nza kuhavanaho njya ahitwa Beteri. Beteri mpageze nyine mbona setting zaho zitandukanye n'iza foswe, aho ni ahantu batuje, umwigisha waho ngo bamwita Apotre Francois Nkurunziza, ni umuntu uri intellectual, ufite ibintu by'ubwenge cyane, umuntu uvuga abafilozofe benshi, uzi ubuzima bwabo, umuntu uzi amateka y'isi, umuntu uzi siyanse, umuntu uzi ekonomi, ibyo byose akajya bifata akatabihuza n'ibyahishuwe akabihura, kuko nibukajyayo babe arimo kwiga ku byahishuwe, bakava ku byahishuwe bakajya muri Ezekiyeli. Nyine uwo muntu aranchallenginga, ariko nkumva ni ubwenge cyane ari kumpa, ariko nyine none nkumva abangamo Kristo, ariko nkumva ntago amarayo, ntago kwivuga neza. Ariko nyine umunsi umwe nibwo naje kumva numvishe nimba ari Samonius nibuka neza arimo kuvuga uburyo ngo Christ ubwe bwa ko byose birangiye, ngo yaravuzemo yuko n'ibibazo n'ibiki byose byacu ngo Christ abirangije ku musaraba. Aho ngaho mba shocked, nyine numva birantangaje, nyine ntangiye kubona nyine ari umuntu none uvanga muri ibintu bya prosperity. Ibyo nyine mba muri dilema ntazi, ariko nabyo nkumva umutima wanjye ntabwo unyemeze yuko hano hantu ku ruhande rumwe cyangwa urundi hari safe. Rero bavandimwe, nubwo 2019 abanyeshuri barangije muri RDK twajyaga duhura Akwitos Land Church tugahura nyine tugasenga ibintu nk'ibyo ngibyo, ngo abarangije ngo promotion zarangije ngo zihure zisenge. Nibwo rero muvandimwe Kagabo yigeze kuza kuri uwo munsi atwigisha kuri Romans, ako kuri John chapter 3 njya mbyuka sinyambyibagirwa. Ariko mu buzima bwanjye ntabwo nyine mba excited nk'uko uwo munsi naba excited. Nibuka n'uwo munsi ndi gutaha navuye ku rusengero ngira Kimironko mu rugo n'amaguru, natashye nyine nsubiramo ibyo yavuze, ntekereza ibyo yavuze, nkumva mba excited kanya nivugana mu nzira. Ariko nyine cyari kintangaje ni uburyo ibintu hashize imyaka irenga nk'itatu numvishe ndi kubyumva nanone, noneho icyari gitangaje nkumva ibintu noneho consistently with Bible scriptures, nta kuyobagurika, ntaga gushyiramo dilema yo kuvuga ati ashatse kuvuga icyariya ikintu akakivuga kikumvikana. Ibyo bintu byarantangaje nkumva ahubwo se ararangiza rya none mubaze nti ahantu muhurira ahantu muteranira ntibimuvuga, icyo kintu cya gisigaye ikibazo kuri njyewe. Nuka ko abavandimwe bamutumiye ngira ngo ni Kabera Rene abanza na Morris Sinzi, nubwo rero naje kubegera nyuma ndabase ahantu muteranira n'ibi bintu muvuga, baza kumbwira yuko ari byo bigisha ari byo bavuga bataniraga mu izindiro. Njye nibuka yuko kwa gatatu ntibyakunze kubwo impamvu zitandukanye, ariko narabyifuzaga cyane, ariko unfortunately biranga kwa gatandatu nibwo naje kujya muri Bible study. Ndatangara, ntangazwa n'isengesho, uburyo basenga isengesho, ntangazwa n'icyitwa Bible study, uburyo umuntu ashobora kubaza mu gihe cyo kwiga ibyanditswe, uburyo umuntu ashobora kwigisha adakoresheje ikindi cyose ahubwo akoresheje ibyanditswe. Byanditswe ntangira kuba noneho burya ntabwo ari ikintu kiyoberanye, ahubwo ni inkuru zumvikana, ni inkuru ziri real, ni ikintu ushobora gusoma from verse 1 to verse 2 ukumva icyo umuntu yari ashatse kuvuga n'icyo yari ashatse kumininga.
birantangaza rwose uburyo biri systematic uburyo ibiri birimo kugenda bihura byumvikana byuzuzanya ndatangara cyane guhera ubwo ngubwo ntavuye mvuga nti numvaga wa mungane nk'uko Spurgeon yavuze ngo byabaye nk'aho ngo nyine ngo the gates of heaven zahise zifunguka yinjiramo uko niko nanjye byabaye byanyendekeye abavandimwe umva umunezero ubaye ni mwinshi cyane kuvuga nese mbwira abantu bose twateraga ati nyamuneka bayi sinzongera ahantu mbonye ntabwo nahava ku buryo numvaga ahubwo ntanarara yanjye mbyibuka n'umutwe w'ikiyo ku cyumweru kinya nibuka n'uko n'imvura yaguye nyinshi ariko nayijemo izi nyagira ndavuga ati ariko aho kugira ngo mpombe uyu munezero ni nabonye kuwa gatandatu icyaba rero nuko naje kuba introduced ku bavandimwe nyine ntangira kubana nabo ntangira gutana nabo Imana irankuza cyane Imana iranyigisha cyane Imana impa gukunda ibyanditswe ku rwego ntigeze mbikundaho Imana impa gusobanukirwa cyane mu by'ukuri mba na church cyari cyo umuntu ubuzima bwa gikristo noho icyo bisobanuye bavandimwe kugeza na magingo aya ngaya nyine ndacyari excited n'ikimana nyine yashimye ko abera bagera iryo torero ryayo aribo bera bakomezanya bigishanya ba introduced ku bavandimwe batubanjirije nabo simfite uburyo nabishimira Imana ku bwabo bagiye bafata umwanya wabo bakabivotinga ku byanditswe kugira ngo baduhe gusobanukirwa kurushaho rero nuko nguko umwami yangiriye ubuntu all the way from 2017 aho Imana yamenyeshaga ukuri k'ubutumwa bwiza ikagenda ifata iyo mbuto y'ubutumwa bwiza ikayikuza kugeza igihe mu by'ukuri nabonye transformation mu buzima bwanjye navuga ko umucamake ari cyo ngicyo rero dore nguko uko umwami yanzuye yangijije nubwo aracyankiza ndacyakizwa nubwo nakijijwe nyine nduwera ndumutagatifu utagaho maso y'Imana ariko ndakibonaho ibibi ndakibonaho ibyaha ariko nabyo mu by'ukuri Imana yasezeranyije yuko izajya indinda muri byo ikama kubitsinda rero umwami aracyashoboje gukizwa aracyashoboje kwicisha umwuka ingeso zanjye za kamere ariko kiruta byose mfite ibyiringiro mutima wanjye yuko nzabana n'Imana ibyo byiringiro byo ndabifite kurusha uko na magingo aya ngaya ndi guhumeka nk'uko nzi ko mu by'ukuri ubu ndi muzima koko niko nzi yuko uyu mubiri wanjye uzapfa ukabora ariko ari igihe kizagera nkajya kubana n'Imana by'iteka ryose mfite umubiri mushya udakora icyaha icyo ndi excited kuri cyo kandi umwami abishimye bikaza vuba byaba ari umunezero kuri njyewe rero nuko nguko niwe ndiwe hanyuma wenda ibindi byerekeye kuri njyewe tuzarushaho kugenda tubiganira numva yari incamake y'ubuhamya bwanjye amahoro.